mutima ariko Imana yakomeje kutubera Imana. Abagihari twese dushima Imana, nimukomere Imana amashyi. Sema haleluya. Turashimira ikaze gitorero rya Fosbel ryatwakiriye kuva ku munsi w'ejo kugeza uyu munsi. Bashumba tubiha agaciro cyane, Imana ibaho umugisha. Twishimiye kubana n'abandi batambyi bose abashumba bari hano baturangarije imbere mu matorero twese tubarizwamo, bakora akazi gakomeye k'Imana mu gitondo na nimugoroba, bakora umurimo ukomeye. Amen. Haleluya. Imana yabwiye Abisiraheli mu gitabo cya Yosuwa igice cya 3 umurongo ngira ngo wa 5, irababwira ngo abatambyi ngo bazafata isanduku ry'Uwiteka Imana, ngo nibarangiza babanzirize. Amen. Imana ibagirira neza rero, kandi Imana ibaho umugisha ko mwatwakiriye. Abashumba bose rwose tubiha agaciro, turabubaha cyane. Imana ibagirire neza. Amen. Asante. Twishimiye kubana n'abantu bavuye iwacu muri Kenya. Imana iheze umugisha uriya muzeyi w'iwacu, kandi twarabanye gihe kinini ndetse dusengana no mu itorero. Abantu babonye imbaraga z'Imana bazamura ibiganza turebe imbaraga z'Imana, apana imbaraga z'abene wabo, imbaraga z'Imana zikomeye. Paulo yaranditse mu gitabo cy'Abaroma aravuga ngo niba Imana, ngo niba umwuka w'iyazuye Yesu Kristo ngo aba muri ngo azazura n'imibiri yanyu. Amen. Haleluya. Haleluya. Niba umwuka w'iyazuye Yesu Kristo aba muri azazura n'imibiri yanyu. Umwuka w'imbaraga, umwuka uzunetraliza indi myuka yose. Tugiye kuvuga imbaraga zirengeye izindi imbaraga zose ziba mu isi, kandi nzabona ku isi iyi duhagazeho igira imbaraga. Habe n'abantu baba mu isi bagira imbaraga. Yego? Isi igira imbaraga. Habe n'abantu baba mu isi, hari abantu bagira imbaraga. Bovuga ijambo rimwe gutya umuriro ukaka. Haleluya. Isi iyi tugendamo hari abantu bagira imbaraga. Amen. Ariko hejuru y'izo mbaraga zose hariho imbaraga zikirenga, ni imbaraga ziba mu kuboko kw'Imana. Sema amen. Haleluya. Akarwara karacyari kandi ntikarakira. Abakuru bazavuga ngo urugushyanga rwacayirimo. None muri hangana muvuga ngo amen. Haleluya. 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 Kandi sinza nkunda kubwira abantu cyane ngo banezerwe, kubera ko kunezerwa ni ku giti cy'umuntu, siko biterwa naho wacometse. Kurya be n'umuriro munsi abantu bose ntibagira umuriro ungana, biterwa naho warahuriye nye. None uyu mugaragu w'Imana agiye gukora kuri no mashini, dusirimba nk'idakika nk'8 nitumara mvuge kuri ano makuru y'imbaraga z'ubwoko kw'Imana. Nimuvuge ngo amen cyane. Haleluya. Haleluya. Imana irakomeye cyane kabisa. Ibitonyanga by'amaraso yantonyangiho umva turujije, yewe Gorigota sinzabibagirwa, yewe Gorigota wambere icumu, yewe Gorigota uruwagaciro. Nimuvuga ngo amen. Ariko Gorigota hafi ibintu byiza. Gorigota iyo amaraso iyo igitonyanga cyakugezemo gutya tuzuguma kuba wa wundi uzuhino uzuwa flex zaworo zaworo akura wizadi kosini ayashima yogezi vyahatara akura kosini ayashima Yesu yakoze ikintu gikomeye
iyamizera yogesi byahakarane akura wijandiko yoyoyo esiba Farawo nyina murererayo ngo akaza mufataje kamwe ati peti ukugana inyo mama zo faziri zitanifu wakamili na misita nyamaza nitabisifu jina yako ile sema he haleluya aramusa neza aramususa neza kandi ahembwa neza abayiburayo Bibiliya avuga ngo Mose amaze gukura yaramaze kwiga ibintu byose neza muzamwiga nimugera ahantu muri situation yose mugitondera bivuze igihe ni professeur uzawiga nugera mu gitero cyose uhakura amasomo akomeye amenya imbaraga zo kwa Farawo amenya ubutunzi bwo kwa Farawo amenya amayeri ya Farawo ngo amaze gukura ngo yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo aravuga ati biragasindwa n'Imana none no kuma muri ubuzima ngo ahitamo kurenganwa n'ubwoko bw'Imana Imana ngo imwitegereze umutima ibona Mose ni wo kuri ubwoko bwa Israel mu giputa kwa Farawo iramubwira ngo Mose we ubwoko bwaje maze imisi muntakira none ni wowe mbonye aravuga ati Imana we jewe yarazi ubukomere bwaho yarazi imbaraga zaho yarazi force zaho aravuga ati tuzokunda kandi niho yakuriye aramubwira ngo Mose we ni wowe nabonye ni wowe Dawudi uzokora ku kazi ni wowe aramubwira ngo Mana we icyakabi urabizi ko nza mvuga buke bisho iyo hayijarishe ntacyo bitwaye kuma mvuga ngo amen none nzobigenza gute aramubwira ngo nije usutera buragi ni naje usutera kuvuga wowe genda zawe icyo nzakubwira nicyo uzakora ndaratangaye n'Imana muvuga ngo amen Imana nigitangaza yo Imana ngo ibwira Mose ngo genda bakureyo ngo irangize ikamari kutamubwira Farawo ariko Imana mwe muzamuyora bite ibaze pastor
ikabwira Mose ngo genda ukwire Farawo ariko ubwoko bwaje butahe. Farawo ataragera Mose ataragera mu nzira ikambigera kwa Farawo Mose agiye kuza ariko winangire Imana ni kujimana Imana ni igihumbi muvuga ngo amen. Yesaya aranditse aravuga ngo isivuga mu itangiriro ngo ikavuga na he hari ahantu mwasomye Imana isivuga ubuzima bwo hagati n'ubu mubayemo. Ubuzima bwo hagati ni struggle. Imana izivuga ku muceri washize uzorinda upfa. Imana ataravuga ngo umuceri washize. Imana izivuga gusa mwitangira ikavuga no muherezo ikavuga ngo komera mwana wanje tuzobana. Ariko ubuzima bwo hagati ntaki wo kumuka ukamera nk'era dofari iryamye mu ijuru ibyagiye ifite stock ikakwihorera gusa irindira kucyo yavuze cyo muherezo. Kubera iki abantu bazagira mu buzima bwo hagati bakavuga Imana ntiyavuze. Ninde wabarose? Ninde wabarose kwe? Imana yavuze mu isosa. Ubuzima bwo hagati uzutekereza ko ni wowe bayemose kuruta Paulo. Paulo bamuteruye mu gitebo bamunyuza mu idirisha barakunanguririye ngo bagere epfo mu kabandi basanga yakamesheje karabwiza ubutumwa bwiza. Patisi iki gihume iki gitangaza bite Paulo twatse ko yapfuye bimeze bite. Yohana bamukuse mu nguru y'amavuta barayicanira barapfundikira ingunguru yatogota. Yohana ari ngo afemo umuriro waka musima mutaraka musima muta. Imana ndizivuga ubuzima bwo hagati pipi ndakurahiye ndagusezerere none uzosonza uzorwara uzorira umuriro uzaka agahanga kazomera nk'urutare igisinzi basogukubita birashoboka. Siko muraka ushaka muraka ubuzima bwo hagati ntacyo Imana izivugaho izivuga mu itangiriro ikavuga guherezo none ni yigeze ngo tureke guhimbaza Imana kubera ko turi mu buzima bwo hagati. Yabwiye Yohana ngo yandike itoro rya Sumuruna arayibwira ngo babwira ngo nza makuba yanyu n'ubukene bwanyu ngo ariko murabatunze. Siko avuga pasi nza makuba yanyu ngo zinu ubukene bwanyu ngo ariko kandi ngo murabatunze ngo nubwo mutukwa n'abiyita abayuda ngo ariko nyamara atari bo ngo arabo mu sinagogi ya Satani. Aravuga ngo sivyo gusa ngo dore Satani agiye gushirisha bamwe muri mu nzu y'imbohe ngo kandi bazamara iminsi 10 babazwa ngo ariko mwebwe Sumuruna mwe ngo muzakiranuke mugeze kugufa ngo naje ngo nzabahereza ikamba ry'ubugingo ngo mfite ugutwi ngo nivu umukabwira amatorero. Yandika itoro rya nyuma ry'imperuka ryo turimo rya Philadelphia arambwira ngo Philadelphia we vuga ngo amen. Philadelphia we ngo shize imbere yawe uruguru kinguye ngo kandi ngo ntawe ushobora kurukinga. Imana yabishobora imuvuga ngo amen. Bibiri avuga ngo Mose agenda kwa Farawo atanga message y'Imana yamubwiye nimuvuga ngo amen. Aramubwira ngo Imana yavuze ngo yumvise umuntu w'ubwoko bwayo none barekure bagende. Haleluya. Farawo nawe ngo arirangira Imana irakomeza ikoresha umugaragu wayo ngo birangize bigera igihe. Sema haleluya. Haleluya haleluya. Muzayi Imana imugirire neza akunda igitaramo kandi atuye kure. Siko Muzayi akunda igitaramo biteyingo muzo mugaru ino aza gisoza akunda igitaramo yemeranya zobafasha Muzayi yakirage ndaringiso mubwire abaretse mugende. Haleluya haleluya. Ndabaretse mugende ariko ntimuje kure. Ndabareka mugende ariko ntimuje kure. Dufite abantu bashi ariko ndibaza bose. Dufite abantu mu ikanisa bashi ariko basigana isehe muzimwe zasigaye hanze. Amen. Ego dufite abantu baje ariko ndibazana ari ibintu byose basiga duparti tumwe. Mose yamamubwira ngo umva makuru gweze itangazo rya nyuma turagenda de turaja kure turuwa habe n'inkarano b'inka yacu urutwara rw'inka ruba hano inyuma ntituzorugusigira noneho icyo ushaka gukora ugikora. Imana ngo yivuze ibintu Mose avuze iramubwira ngo naje zabaje imbere. Bibiliya yarantangaje ngo kumanywa ngo yaberaga iki nijoro kabiri iki inkingi y'umuriro. Bibiliya avuga ngo iyobora ubwoko bwa Israheli. Sema haleluya. Farawo we yarazi ngo baragiye ariko yarazi ahantu neza azobafatira batazorenga ariko ntabwo yarazi ukuboko kw'Imana. Haleluya haleluya haleluya. Aravuga ngo mugenda ariko ndabizi ko ntimuzarenga iriya nyanja byanga bikunda nzahabafatira kandi ntawe uzambuka mwese. Imana yabishubahiro cyane. Haleluya haleluya. Bibiliya avuga ngo baraza Farawo ngo ababwira ngo namwe nimugende mukurikire ingabo zanje nimugende bakurikire nimugende hariya kuri Yorodani byanga bikunda filimi rizi
Imana yaratangaje. Amaboko y'Imana arakomeye. Sifa kwa Yesu. Humura tugira ukuboko gukomeye tubana nako. Amaboko y'Imana azaremerera ubuzima bukuremerereye bugatuza bugaceceka. Kandi amaboko y'Imana nta kintu kitaza kiyumva. Amen. Ezekiel igice cya 37 Bibiliya ivuga ngo ukuboko kw'Imana ngo kuramfata kuransohora, ariko ngo asohora ndi mu mwuka. Ngo arangije ngo anyereka ikibaya cyari tuzuye ngo magufa. Ngo amara kunyereka ikibaya ngo abwira umugaragu w'Imana ngo hanura ari amagufwa. Ni ukuri kuri amagufwa azayumva imbaraga z'Imana, azayumva ijwi ry'Imana. Sema amen. Bibiliya ivuga ngo barasa ngo bageze kuri Yorodani. Sifa kwa Yesu. Niyo twasomye. Haleluya. Bageze rero ingabo za Farawo ngo zari inyuma hafi ya, kandi ngo iburyo n'ibumoso bwabo ngo hari imisozi miremire. Ngira ndiko Bibiliya ivuga. Kandi imbere yabo ngo hari inyanja ikomeye cyane. Mani hamwe cyubahiro. Kandi Mose yarashoreye abagabo, yarashoreye abagore, yarashoreye abana, yarashoreye ibintu bikomeye n'amatungo. Bivuga ngo amen. Harya rero arimo nta kintu cyasigaye. Haleluya. Haleluya. Kera abantu bakibunga twageze tuvomera ngo kugira mugari imirimba mukamukoroganye nk'inshuro nka 25 n'uwanyu mwabunganye kandi mwaje muzumvikanye, ariko kugira muve iriya ntera yose mwakoroganye kera umuriro watse. Ariko bo muvuga ngo amen. Ngo bagere ku nyanja. Haleluya. Ngo barebe imbere yabo babona ntanzira, ngo barebe inyuma yabo babona ntanzira, ngo barebe ibumoso bwabo babona ntanzira, barebe iburyo babona ntanzira, ngo batakira Imana na Mose. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ngo batakira Imana baraba Mose we niki cyatumye dukura mu Giputa kuza kutumarira n'abagore n'abana muri aya mazi. Mose ngo aratekereza ashaka icyo yakora, aravuga ngo ndahari uretse gutakira Imana. Abwira Imana ngo Mana we ubu bwoko wampaye ndakora iki? Sema haleluya cyane. Haleluya. Mana avuga ngo Mose we ngo babwire ngo bakomeze bagende. Hakika ya Mungu ndaratanga na Bibiliya. Mose we Mose yari inshuti y'Imana, siko abashumba. Mose yari inshuti y'Imana. Usarire Mose wageze uvugana n'Imana nkuko tuba tuvugana naye. Mose wageze kubira Imana ariko Mana kuri inshuti yaje bimeze bite? Ndaturisa ko nifuza kukubona tukabona naguri. Imana atariko Mose kuri umwira waje ariko ukamusabye ikintu gikomeye ndakora iki? Nukuri ko Imana ndakwinginze niba uri inshuti yaje uzose tubona. Vuga ngo amen. Imana yambwira ngo ubonye ngo